Nibyo, akayambwa karashobotse. Iryo ni ijambo rikunze gukoreshwa mu gihe ibyananiranye cyangwa se ibyari bigoye bibonewe umuti cyangwa se igisubizo. Nibyo, umwanzuro urafashwe ariko ufatiwe mu mutima w'umuntu tutaramenya. Uwo muntu reka nze mubabwire. Nyamuneka kora subscribe kandi ukande no kuri ako kazogera mu gihe ushaka gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu, cyane cyane iyi nkuru yitwa Urugendo rw'Ubuzima. Nge nitwa Apogistar, mukaba muri kumwe nanjye muri iki kiganiro. Nibyo, umusore atangiye kumirwa kandi atangiye no kubura hakwirwa. Atangiye kwisetsasetsa ndetse agafata n'utwatsi, cyane ko bicaye ahantu mu kajaride. Atangiye kwibaza ati se mwakabyaramwe none ibi bintu ndabigirane? Noneho uyu ni wo munsi wanjye wa nyuma nategereje. Nibyo, umusore yifata ku munwa bikanga, akifata mu maso bikanga, akifata ku matwi, akikora mu musatsi, ahantu hose bikanga. Umusore atangira gutekera cyane. Umukobwa atese ko mbona wabuze amahoro kandi nkabona utitira ndetse ususumira. Byagenze gute? Ni ikihe kibazo ufite? Ndakwinginze mbwira. Umusore ati urabizi nyine nta kibazo mfite, ariko agakomeza kugenda avuga ijwi ritava mu kanwa. Nibyo, atangiye kwibaza ati se Mana Nyagasani, ko mbona ibyo waremye byose bizenguruka, aba mbonaho nicaye hazenguruka, amaso yanjye yaba yahumye. Ibyo arabyibaza mu mutima, kuko n'ubundi aho yicaye arimo arareba akabona isi izunguruka, arareba akabona ibyatsi n'ibiti bigenda, akabona umukobwa ahari rwose nawe arazengurukana n'ibiri ku isi. Nibyo, iki gihe ijambo riba riri hafi gusohoka, ariko kuko aba ari ubwa mbere nawe iryo jambo aba agiye kurivuga, rimutera ubwoba cyane ndetse akumirwa. Nibyo, aribaza ahantu ari bubihere, ariko ahangaha yariye karungu cyane ndetse yumiwe. Yavuze ati kizaba nzanywa umuti, byose ndabirangiza uyu munsi, ikizakurikira n'akazi kacyo. Nibyo, umusore afashe umwanzuro noneho agiye kubivuga. Aratangira ati mukobwa mwiza, urabizi ko twabanye igihe kitari gito turi inshuti magara, nubwo kubivuga bigoye rwose. Umukobwa ati mbwira ndakumva kandi nguteze yombi. Umuhungu ati urabizi ko buriya igihe cyose cyashiraga. Arakomeza ati urabizi ko neza buriya igihe cyose nahoraga nkubona nkabona untera ubwoba. Ati kandi iyo mpamvu yabaga iteye ubwoba ni iyi ngiyi, mu by'ukuri naragukunze. Umukobwa ati what, warankunze? Nibyo, naragukunze umutima wanjye kandi wuzuye ibineza neza kubwo kuvuga iri jambo. Naragukunze kandi ndagukunda cyane. Mu by'ukuri ubwoba bwose no gususumira wagenda kubona byose nabiterwaga n'uko numvaga nshaka kukubwira ko ngukunda. Umukobwa ati wow, nibyo, nanjye naragukunze. Nanjye naragukunze, ariko urabizi nyine nk'abakobwa mu muco nyarwanda cyangwa se mu muco wacu w'Ikirundi, ntitwavuga ko nyine dukunda umuntu. Urumva nyine dupfira n'imbere, ariko nyine biranashimishije. Umuhungu ati wow, ndishimye cyane kandi biranejeje. Kumbe nawe warankundaga? Nibyo, naragukundaga rwose, nuko nanjye nyine ntari kubona uko mbigenza kugira ngo mbikubwire. Nuko umuhungu arishima cyane, arabyina aterura umukobwa, barishima cyane, barishima rwose birenze urugero. Ahangaha barishima kandi barya ubuzima, baranezerwa, bwa bwoba burashira, bugenda nka nyomberi. Bakomeza bakundana muri ubwo buryo, hanyuma barakomeza bicaraho muri jaride, ari nako batera uturirimbo, baririmba ndetse banabyina. Nuko urukundo rwabo ruba ruravutse. Nyuma y'ibyo rero, hari ikindi kintu kidasanzwe cyakurikiye. Niki icyo kintu cyakurikiye?